Oye oye oye, nagarutse nanone noneho mu isura nshya, sura mbaya, sura katuni. Meze mute se? Nanjye ko mbona ndahora ndaho ndaho, noneho ibintu nazanye nanjye sinzi ibyo ari byo, mba ndoga umwami, nimba ari uw'imiswa, nimba ari uw'isi n'ijuru, nimba ari uw'iki, nimumbaze gusa. Murabona se babandi bajya Nigeria n'abarusha ubwiza, hari uwo barazana bafite amaso asa n'aya yanjye? Reka reka. Mumenyere mumenyere nuku nuku mu ishusho nshya, wagira ngo nabonye ubwiza bw'Imana. Bavuga ngo tuzahinduka ngo duse ukundi. Ndumiwe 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 ndumiwe, mama yake na mama ndumiwe. Ariko iyo yanjye ndi kukareba nkaseka. Ubwa mbere mbonye akantu kansetsa ndi jyenyine, wagira ngo nanjye ndi bya bisazi nababwiye. Aha mutavuga ngo n'ibitwenge da, ahubwo ndi kwisetsa, ndi kwikirigita nkisetsa, ariko bavuga mba ndi kwitera sitori, mba ndi kwivugira nako, mba ndi gupfa kuvuga, mba ndi kuvuga ubusa, ubu se mvuze iki? Ariko munsheyaringire bashuti banjye mwe, singo muri kuvuga ngo nsa n'uyu muntu ngo ni impanga yanjye, koko ubu muranzi koko? Iki kibasumba hose ko ari kigufira, ikibasumba kigufi. Ubwo njya mbivuga ubundi bavuze ngo ibintu byose wasenga, ukoresha Imana ntiyaguhindura pe, ntibazababeshye ngo sajari ngo sajari, kureshya ni uko.